Ashimwe bantu b'Imana nagarutse ninjye Ingabire Jeanne Gentille mumaze kumenyera kuri televiziyo yava mu byaha TV aho tuba tuganira inkuru zinyuranye zerekeye ijambo ry'Imana izo nkuru tuzikomora muri Bibiliya uyu munsi rero nkaba nabateguriye inkuru ivuga ku nkuru za Yesu Kristo uburyo yagambaniwe agapfa ariko Imana ikamuzura turaganira ku buryo yagambaniwe n'uwamugambaniye n'uburyo byarangiye uwamugambaniye yiyahuye agapfa reka rero mbere yuko dukomeza iyo nkuru tubanze dusenga Imana nk'uko bisanzwe kandi turabanza turirimbe n'umuririmbyi utubwira iby'imibabaro ya Yesu Kristo hanyuma dukomereze ku ijambo ry'Imana ritubwira iyo mibabaro mbese yayinyuzemo byarangiye gute byarangiye Yuda mugambaniye kandi ari umwe mu bigishwa be kugezaho Yesu Kristo bamubambye ku musaraba ndetse baramuhamba amaze gatatarazuka. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Data twese uri mu ijuru, tugushimiye urukundo watugiriye ukatwohereza Yesu Kristo ngo atubambirwe ku musaraba twebwe turi abanyabyaha kugira ngo umwizera wese atazarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Turi aha hantu rero kugira ngo bene Data babyibuke n'abatari babizi babimenye ko Yesu Kristo yavuye mu ijuru akaza akigira umuntu muri twebwe akavukira mu nda y'umwari Mariya kugira ngo yigire umuntu nkatwe yisanishe natwe igihe cyarageza kurira mu mibabaro kugeza hapfiriye ku musaraba ziri ibyaha byacu nta cyaha yakoze ariko turagushimira ko wamuzuye ukamushyira iburyo bwawe amaze gutsinda ibigeragezo byose natwe turagusaba imbaraga kugira ngo ujye udukomeza mu byo dukorera muri iyi si uzaduhe gutabaruka amahoro dutsinze byose natwe twicare iburyo bwa Yesu Kristo niko yadusezeranije yaravuze ngo uzanesha isi ngo zicarana nanjye ngo nkuko nanjye nayinesheje nkicarana na Data reka rero buri wese abiharanire kugira ngo ubu buzima bw'umubiri bwo mu isi bubabara burwara bupfa ubu buzima buhura n'imihangayiko y'intambara n'indwara z'ibyorezo nitumara kubuvamo tuzazukira ubugingo buhoraho burimo ibyishimo n'umunezero amahoro n'umutekano bitagereranywa urakoze rero ngwino gumane natwe uturinde kiroguya muri iki kiganiro bamarayika bawe baze babane natwe umwuka wera tubere umuyobozi n'umujyanama nituberangiza amahoro turabigushimira tegeka kandi uganze byose bikumvire mu izina rya Yesu Kristo amen. Reka turirimbe uyu muririmbyi wa 82 mu ndirimbo zo gushimisha Imana umuririmbyi utubwira imibabaro ya Yesu Kristo. Mwami wakomeretse nitwe waziraga wahemutyo mwami ushinyagurirwa kerutaraza mwisi warufite ubwiza dore uko bagushyize muri abo bambuzi mpindukirira undebe mukiza w'ukuri n'impano y'imbabazi njya nkuboneramo Yesu waramfiriye n'ibyanjye wazize umpa amahoro masa kuko nkwiringira kandi imipfire yawe niyo yanyijije intera kugushima mu kubaho kose imbabazi ni zawe mucunguzi wanjye naho urupfu rwantera nacyakunkuraho imbabazi ni zawe mucunguzi wanjye naho urupfu rwantera nacyakunkuramo
no mwipfa ryanjye Yesu uzambe bugufi urupfu nirunsinda uzamara ubwoba koko umubiri wanjye uzabora uveho nyamara nzakubona mu maso mukiza mukiza wanjye mfite ubwuzu n'ishimwe ngo ndebe inkovu zawe wagize ku bwanjye ume kunesha rero nk'uko wanesheje hahirwa uzapfapfira muri wowe Yesu ume kunesha rero nk'uko wanesheje hahirwa uzapfapfira muri wowe Yesu Yesu ashimwe cyane we wadupfiriye kandi hahirwa uzapfa apfiriye muri we reka dusome amagambo y'Imana ari muri Matayo ibice 26 umurongo wa 47 tugeze ku wa 50 turaza gusimbuka dusome ibice 27 umurongo wa mbere tugeze ku wa 10 mwakire neza nyina amagambo y'Imana nk'uko yabageneye mwuka w'Imana basobanurire kundusha kandi abamarayika babera barinzi tukiri muri isi y'imibabaro Imana batabare umutwe w'amagambo uravuga ngo bafata Yesu Matayo 26 kumurongo wa 47 akibivuga Yuda umwe muri abo 12 azana n'igitero kinini gifite inkota n'inshyimbo giturutse ku batambyi bakuru n'abakuru b'ubwo bwoko ariko umugambanira yari yabahaye ikimenyetso ati uwo ndi busome ni uwo mumufate reka dusome n'ubundi tugeze ku murongo wa 50 uwo mwanya yegera Yesu aramubwira ati na mahoro mwigisha aramusomagura Yesu aramubwira ati mugenzi wanjye koreka ikuzanye dusomye ku murongo wa mbere kugeza ku wa 10:27 haranditswe ngo umuseke utambitse abatambyi bakuru bose n'abakuru b'ubwo bwoko bigira inama yo kwica Yesu baramuboha baramujyana bamushyira umutegeka Pilato maze Yuda wamugambaniye abonye ko urubanza rutsinze Yesu aricuza asubiza abatambyi bakuru n'abakuru bya bice by'ifeza 30 ariko ati nakoze icyaha kuko nagambaniye amaraso atariho urubanza ariko baramusubiza bati biramaze n'ibyawe Ifeza azijugunya mu rusengero arasohoka aragenda arimanika ariko abatambyi bakuru bajyana bya bice by'ifeza baravuga bati amategeko ntiyemera ko tubishyira mu bubiko bw'Imana kuko ari biguzi by'amaraso bajya inama bazigura isambu y'umubumbyi ngo ijye ihambwamo abashyitsi nicyo gituma iyo sambu yitwa isambu y'amaraso na bugingo n'ubu nibwo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yeremiya byasohoye ngo bajyanye ibice by'ifeza 50 aricyo giciro cy'uwo bamwe mu Bisirayeli baciriye babigura isambu y'umubumbyi nk'uko Uwiteka yanyeretse Imana nishimwe aya ni amagambo y'Imana dusomye amagambo y'Imana Yesu Kristo ari mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo atubwiye inkuru ya Yesu Kristo atubwira uburyo yagambaniwe n'umwe mu bigishwa be 12 uwitwa Yuda aramugambanira Yesu Kristo
araburana ntiyaburanye ahubwo bamujyanye mu rukiko urubanza ruramutsinda bahitamo kumubamba hanyuma Yuda abonye yuko urubanza rutsinze Yesu aravuga ngo nakoze icyaha nimumbabare musubirane amafaranga yanyu baramubwira bati ibyo birakureba kandi ibyo biramaze n'ibyawe ntibitureba twe twarangije kugura njyana amafaranga yawe Yuda nawe rero ntiyayajyanye ahubwo yaragiye ayajugunya mu rusengero ajya kwiyahura byabiguzi baragenda babigura isambu kuko bitari byemerewe kubikwa n'andi maturo yera ngo byari ibiguzi by'amaraso babigura isambu yo guhambamo abashyitsi intego y'iri jambo rero niyo kukubwira ngo reka kugambanira abantu b'Imana kuko nuguma kubagambanira bizarangira wimanitse wiyahuye nka Yuda upfa ubusa kandi n'ibiguzi bagwaye utari wabirya Yuda ibiguzi yari yagurishije umwana w'Imana yarapfuye arimanika atabiriye nawe rero ndakugira inama yo kureka kugambanira ubwoko bw'Imana ndakugira inama yo kureka kugambanira mugenzi wawe uwo ari we wese nimba umubonye wikosa byaruta ukamusanga ukamuhugura ariko ntumugambanire noneho hari n'abagambanira abantu babahohote babahoye ubusa bakajya kubabeshyera bakajya kubavuga ibintu bitari byo bagamije ngo bafungwe bicwe birukanwe cyangwa bahure n'akandi kaga kenshi turagira ngo rero abantu bashaka kubaho neza batagirwaho n'ingaruka mbi z'ibyo bakoze bige gukora neza birinde kugambanira abantu kubera ko nugambanira abantu cyane cyane ukagambanira abantu b'Imana abana b'Imana ubahohoteye bizarangira wimanitse bizarangira wiyahuye upfa ubusa na bya biguze utari wabirya ndakugira inama rero yo gukora ibyiza ukanga ibibi kubera ko ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyo umuntu yakoze byose bizamusubira ku mutwe nakugiraga inama iyo kubana n'abantu mu mahoro iyo kubana n'abantu neza kugira ngo nawe urusheho kugubwa neza murakoze cyane n'ubundi reka dusoze n'isengesho Wera wa Isiraheli data twese uri mu ijuru umuremyi w'ijuru n'isi turagushimira yuko wohereje Yesu Kristo kugira ngo apfire ibyaha byacu ariko Yuda yishyiraho urubanza rwo kumugambanira n'ubundi utari ubuze ubundi buryo wakoresha kugira ngo ducungure Yuda aramugambanira umwe muntu umwaze 12 aramugambanira amaze kumugambanira ibiguzi bamuhaye ntiyabasha kubirya abijugunya mu rusengero arimanika ariyahura arapfa ariko uwiteka Imana nyiringabo turagushimira yuko Yesu Kristo nubwo yagambaniwe agapfira urupfu rubi agapfira ku musaraba agahambwa igihe cyageze ku bubasha bwawe ukohereza marayika akabirondera igitare maze Yesu akabasha kuzuka ubu akaba yicaye iburyo bwawe nk'uko wari warabiteganyije natwe turagusaba imbaraga zo gutsinda Satani tugatsinda ibigeragezo tugatsinda iyi si n'umubiri na Satani kuko wavuze ngo turwanye Satani azadunga tukwegere nawe uzatwegera nubundi ngwiye nutwegere mana twateye intambwe imwe tugusanga nawe nutere 99 uzudusanganire uragahora ku ngoma rero tuneshereze ibigeragezo duhura nabyo by'abatwanga baduhohotera kugira ngo turinde imitego badutega kandi umaze kudutabara ubahe gukizwa uzabarinde kwiyahura nka Yuda ubwo uzabahe gukizwa kuko tuzi yuko Petero nawe yari yavuze ngo Yesu ngo turajyana aho ujya hose ariko igihe kigeze aramwihakana icyakora we ntiyiyahuye ahubwo yaciye bugufi asaba Imana imbabazi uramubabarira natwe turagira ngo bakoze ibyaha by'uburyo bwose bace bugufi imbere yawe bababarire bareke kwiyahura nka Yuda kuko Yuda yararimbutse nta bugingo ateze ariko Petero nyuma yo kwihana yakoze imirimo ikomeye mwuka wera aramumanukiye avuga ubutumwa hihana abantu benshi yakijije ikirema uwe na Yohane ubwo baregeze ku rusengero baramuhagurutse arakira kubw'amaraso ya Yesu n'izina rya Yesu rikomeye niyo mpamvu rero wihanye aruta uwiyahuye turasenze cyane ngo abantu bareke kwiyahura ahubwo bihane kugira ngo izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro dukingire rero ingabo yawe dukingira kugira ngo ibyaha by'abandi bye kutugiraho ingaruka kandi urwango rwabo rwe kutugiraho ingaruka n'ibyo bategura kutugirira bibi bye kutugeraho utubere ingabo dukingira uturindisha abamarayika tuyoboze mwuka wera kandi udushoboze kubagirira neza naho bo baba batugirira nabi gwino rero udutabare kandi turengere udutsindire ibidutsinda turwanyirize ibiturwanya duhigira ibiduhiga utuje imbere ahataringaniye uharinganize utubere Imana utubere n'umujyanama tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom, naho ubutaha.